butumwa bw'itoro tarema ryanditse agira ati uko RPF yavutse rikaro no turebe byabanjije ivuka rya RPF nkuko twayibonye haruguru muri kongere mu mwaka w'1985 yaranu yashakaga kwivugururika badinamike ikava mu bantu bize gusikagira no mu banyarwanda bose muzeti itoro tarema ryaragira ati ibitekerezo byaratanzwe hashyirwaho komite y'abantu bane abofisiye babiri Titoro Rutaremara na Musoni Prote iyi komite hawe inshingano zo gutanga ibitekerezo byangombwa no gushyira inzira zo kuvugurura ranu ikaba umuryango w'abanyarwanda noneho ndeka turebe uko byakozwe umubyeyi Tito aragira ati iyi komite yanditse dokumenti zizagenga imikorere ya ranu ari izaba RPF ikindi nuko komite yashinze ishuri rya politique political education rivamo intore z'umuryango arizo political cadre kwandika dokumenti zizagenga imikorere ranu ari izaba RPF zirimo imigabo n'imigambi political program inzego zizagenga ranu operation guidelines imikorere n'imyitwarire y'abanyamuryango code of conduct ndetse na option z not presented nyuma yongeye kugaragaza uko imigabo n'imigambi yanditswe cyangwa se political program abantu basuzumye byimbitse impamvu nyampamvu ari byo objective condition ubwo nyine ni impamvu nyampamvu ziboshye u Rwanda izo mpamvu nyamukuru zagombaga kuba zifitwe n'abanyamuryango bose mubyiru Rutaremara ati izo mpamvu zagombaga kuba zishobora kubanwa n'abanyarwanda bose kandi zibabaza abanyarwanda bose uretse agatsiko kategekaga izo mpamvu zirimo ubujiji amacakubiri n'ibindi igitutu kuri uburenganzira ubukene bukabije imibereho mibi ingeso mbi za ruswa zisenya igihugu n'igihugu kidafite ubwigenge mu butumwa bwe muzeti itongeye kwerekana imigabo n'imigambi yo gushaka ibisubizo by'ibibazo twari tumaze kubona harimo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kubaka demokarasi ibereye abanyarwanda kubaka imibereho myiza amashuri amavuriro n'ibindi kurwanya ruswa n'akarengane kugira diplomasi igenga imigabo n'imigambi yagombaga kuba yumvikana neza abanyarwanda bose bayibonamo mu cyongereza n'ibyo bise simple clear and inclusive none reka turebe inzego zizagengara n'uyaje kuba RPF Operation Guidelines Tito Rutaremara aragira ati impamvu iswe Operation Guidelines nuko yagombaga kuba flexible kuko ibihugu twakorerwamo nta bwisanzure twari dufite byakurikizagaho buri wese yabagari izi Operation Guidelines zari zubatse ku buryo inzego zose said branch nike na Congress zigomba kwigira self reliance buri rwego rwabaga rufite komite njyanama council komite ngenzuzi inspector komite nkozi executive committee izi nzego zagombaga kuba demokratike mu gufata ibyemezo no kwishyiriraho abayobozi ibitekerezo bya RPF byagombaga kuganirwaho kuva ku nzego zo hasi bikanyura mu nzego zose guhera hasi kugira hejuru cell blanche kuri rejo cyangwa se ku ntara kugira kuri neke cyangwa se national executive council ibyemezo bifashwe bikaba bibaye itegeko kuri buri wese Tito Rutaremara arakomeza agira ati imikorere n'imyitwarire code of conduct harimo ibice bitatu ariyo imikorere ya kirwanashyaka revolutionary method of work kwiga kwigisha no kwigisha abandi self reliance in political education revolutionary discipline kwinenga autocriticism kunenga abandi constructive criticism haza kandi option z muri option z harimo ko mu gihe ibintu byose byananiranye Habyarimana adashaka guhinduka gira ni igitutu cya politiki y'abanyarwanda bari imbere mu gihugu cyangwa se political pressure gira ni igitutu cy'abanyamahanga bamufashaga kandi bamutegeka gushyiraho demokarasi cyangwa se pressure uburyo bwa nyuma bwari busigara ubwo bwitwa option z RPF yagombaga gukoresha igitutu cy'imbaraga military pressure muri ubu butumwa bw'umubyeyi Tito Rutaremara yanyujije ku rukuta rwe rwa Twitter mu gusoza yagize ati mu gihe gitatu tuzaganira ku ishuri politiki political education ibyigirwagamo n'inshingano z'intore zavagamo tuganire no kukuvuka nyirizina ry'umuryango wa RPF tariki 25 z'ukwezi kwa 9 2022 Tito Rutaremara binyujije ku rukuta rwe rwa Twitter yongeye kugira ati inyigisho zahabwaga abakada abakadre baba abasivili n'abakada b'abasirikari umusogongero wa philosophy introduction to philosophy umusogongero wa politique introduction to politics inkomoko y'isi n'ibiyigize muzeti Tito Rutaremara yaragize ati umuntu n'umutima nama we conscious and consciousness idea and matter idealism and materialism mu buzima bwa buri munsi
Dialectics and Dialectical Materialism, Method of Study, uburyo bwo gusesengura ibintu, Society and its Contradictions, umuryango w'abantu n'amakimbirane. Yongeye gusobanura agira ati, umusogongero wa Political Economy, cyangwa se Introduction to Political Economy, Colonialism, Imperialism, and Neocolonialism, International Trouble Spots. Noneho yongeye kwandika agira ati, amateka y'u Rwanda, Revolutionary Methods of Work, cyangwa se imikorere ya kirwanashyaka, Democracy and Democratic Centralism. Muzete Toro Tremara kandi abinyujije ku rukuta rwa Twitter, yaragize ati, izindi nyigisho, harimo akamaro k'umuturage mu kubohora igihugu, Role of People in the Struggle, akamaro k'abari n'abategarugori mu kubohora igihugu, Role of Women in the Struggle, akamaro k'urubyiruko mu kubohora igihugu, Role of Youth in the Struggle, ndetse n'akamaro k'ubuyobozi mu kubohora igihugu. Yongeye kandi kuvuga ku mashuri ya politiki, political schools. Yandika yagaragaje ko hari amashuri na workshop ku rwego rwo hejuru. Yanditse agira ati, igihe cyose abakada bajyaga kuri Fridi bagiraga umwanya wo kuganira ku byo babonye kuri Fridi bakabigereranya n'inyigisho bahawe, iki nicyo cyitwaga workshop. Naho nyuma yuko avuze ko hari amashuri na workshop ku rwego rwo hejuru, icya kabiri yagaragaje ko hari amashuri ya politiki ku rwego rwa region, ndetse kandi icya gatatu hakaba n'amashuri ya politiki ku rwego rwa branche. Noneho reka turebe ku bakada cyangwa se abakadre. Icya mbere yavuze ko hari abakada bahoraho, icya kabiri yavuze ko hari n'abakada bakoraga rimwe na rimwe igihe cyose babonye umwanya. Naho icya gatatu yagaragaje ko hari abakada na workshop kuri region, naho icya kane hari abakada kuri branche. Reka noneho turebe uko yagaragaje inyigisho zahabwaga abanyamuryango. Tito Rutaremara mu kubyerekana yanditse yerekana amateka y'igihugu, uburyo bwo kubohora igihugu n'abagombaga kukibohora, ndetse n'uruhare rw'umunyamuryango mu kubohora igihugu, uruhare rw'urubyiruko mu kubohora igihugu, uruhare rw'umwari n'umutegarugori mu kubohora igihugu. Yongera kwandika agira ati, umwanzi ninde? Mu gusobanura yagize ati, umwanzi si umuhutu, si umututsi, si umutwa, ni agatsiko kari ku butegetsi. Mu dukubo yandika agira ati, ako abanyarwanda bisa akazu. Naho icya karindwi yanditse agira ati, imyitwarire y'umunyamuryango wa RPF. Icya munani aragira ati, uruhare rw'ubuyobozi mu kubohora igihugu. Agasoza agira ati, igihe gitaha tuzagaruka ku ivuka bwite rya RPF n'uko yagiye ikura. Ukuri nako natwe dusoje iki kiganiro cyacu, mbashimiye mwese twabonye asigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu bigaruka ku muco n'amateka by'u Rwanda. Iyi ni Intsinzi TV, iyi ni Twereke Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Oh,
kosha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.